reka nongere mbahe ikaze mu kiganiro cyacu cyangwa se mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu aho mbona nababwiye nababwiye ko nzakuba ndi kumwe n'umutumirwa ngiye ndi karera kayura ndi kumwe n'umutumirwa guturuka mu rwego rw'ubugenzacyaha ari aho tugiye kugana ku bintu byinshi bigiye bitandukanye rimwe kabiri mu kwezi tuba turi kumwe nabo hano bagenda badufasha kwirinda kuba twagwa mu cyaha cyangwa se twirinda kuba twagwa mu bishuko by'abanyabyaha uyu munsi turagana ku bintu bigiye bitandukanye ariko mbere na mbere reka mbanze muri kaze muri studio za BTN TV murakoze cyane kutwakira muri studio za BTN TV mushobora kwibwira gutangira twibwira abadukurikiye yego murakoze nitwa Ngarukiye Jacques aba ndo umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya ibyaha byo kunyereza umutungo na ruswa muri ribu ngira ngo ni umuyobozi ushinzwe ishami rishinzwe kurwanya ibyaha byo kunyereza umutungo na ruswa muri ribu Rwanda rwego rw'ubugenzacyaha ribu ngira ngo so bwa mbere mubonye hano no ku munsi w'ejo yarahari yarahabaye ku munsi w'ejo yabashije no ku cyumweru gishize agari ubwa mbere ageze hano yize no kuza hano tuganira ku bintu bigiye bitandukanye icyo gihe twaganiriye ku bijyanye n'ibyaha bijyanye na ibyaha bijyanye n'ikoranabuhanga cyangwa se ikoreshwa ry'ikoranabuhanga muri Libre Rwanda ngira ngo uyu munsi turaganira ku bindi bigiye bitandukanye aho tureba ibijyanye no gukoresha inyandiko mpimbano yego gute ibyaha bijyanye no kwirinda gukoresha inyandiko mpimbano ubundi icyo cyaha giteye murakoze cyane nkuko mubivuze insanganyamatsiko dufite muri iki gitondo ni ukuganira uburyo twakwirinda icyaha cyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano tuvuze imiterere y'iki cyaha nuko gikorwa ndagira ngo tuze kurebera hamwe icyo cyaha ubundi ni gisobanuye iki gikorwa gite abantu bakirinda gute ese ibihano bihari ni ibihe bihana uwakoze icyo cyaha noneho tuze kureba n'ingamba cyangwa se tuze kumva n'inama ribu yatugira mu kwirinda iki cyaha icyaha cyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano ubundi kigaragara mu bikorwa mu bihe byashize abantu bataratera imbere abantu bahoraga bizerana mukavugana ibyo ushaka gukora yaba ari umurage yaba ari impano ushaka gutanga mwabikoraga mu bwumvikane mukanavugana bikarangira ukaba watuma umuntu atigenda yahuye kungurishiriza inzu mfiteyo ariko muri iki gihe ntibyakunda ikintu cyose dukora ni uko twandikirana uratuma umuntu kujya kugukorera igikorwa gifite agaciro ugomba kumuha inyandiko kugira ngo hari yagiye bayiha agaciro cyangwa se bemere ko ibyo umutumye umuhagarariye cyangwa se ubu ni ukuvuga ngo ujya gusaba ishuri kwandikisha umwana ku ishuri kubera ati duhe indangamanota ye cyangwa se niba ari utangira bakubwira ati twereke icyangombwa cy'uko cy'amavuko yavutse ryari niba ashaka gutangira gardienne iyo ashaka kwimuka ahindura ikigo bagusaba n'ubundi kugaragaza aho yigaga iyo ushaka kujya mu mahanga bagusaba ko waba ufite pasiporo iyo ushaka kujya gutwara ikinyabiziga bagusaba kwitwaza icyangombwa kigaragaza ko ubizi ntubivuga mu magambo gusa ngo byemerwe ibi mbese ni iterambere turimo aho abantu bakoresha inyandiko cyane mu bikorwa byose dukora nuko haba hari inyandiko abakora ibyaha rero nabo bakoresha ubu buryo abantu bakoresha busanzwe buzwi akaba ari bwo bakoresha niba ari icyangombwa twashaka gacyo twari tuvuze urugero rw'ikinyabiziga gutwara ikinyabiziga niba yaratsinzwe yarakoze ikizamini akagitsindwa aragenda ajye gushaka aho bakimucurira kugira ngo ajye mu muhanda niba ajye mu muhanda bamubaze icyangombwa yerekane cya kindi ubwo urumva ko ni uburyo abantu bakoresha kugira ngo bagere ku byo bashaka ariko mu by'ukuri yo turebye cyane muri iki cyaha abenshi babikora bakora inyandiko cyangwa se bahimba inyandiko bagira ngo bagere ku bindi byaha dufashe urundi rugero rusanzwe haru ubwo nk'ibitaro wenda tuvuge CHK irifuza abaforomo igatumira abantu ikabahamagara igashyiraho itangazo ikavuga ngo ikeneye abaforomo 20 ni urugero
ubwo igisabwa nuko werekana diplome ko wize ayo mashuri, werekana CV yawe, aho wagiye wiga cyangwa kandi kazi wakoze. Mu byangombwa bisabwa rero ni biba byanditse. Diplome nuko uzana yanditse ugaragaza ikigo wizeho. Hari ugenda kicara akavuga ati hariya ndi umushomeri nabuza akazi, hariya hari akazi, akajya guhimba diplome. Ibyo basaba ntabwo mbyuje. Ntabwo mbyujuje. Niba ntabyuje rero nta bundi buryo ndi bukoreshe ni ukujya guhimba icyangombwa. Ubwo akaza akagidepoza hamwe n'abandi bagakora ibizame cyangwa se akaba wenda yari umuhanga akabitsinda, ariko wajya kureba dokima yakoresheje cyangwa se icyangombwa yakoresheje ugasanga ari igihimbano. Ubwo ni uburyo bumwe bukoreshwa. Uburyo bwa kabiri, hari uburyo umuntu ashobora kuza akaba akeneye wenda icyangombwa cy'amavuko, afite icyo ashaka kugikoresha, akaza akabwira hari aho bavuga ngo gutangira akazi wenda kujya mu kazi nuko ufite imyaka iyi n'iyi, ni urugero dufashe rusanzwe, akareba akabona ya myaka arayirengeje akavuga ati iyi myaka ubundi nakabaye njya muri pension, ariko kugira ngo bemere ko nkiri muto reka nyigabanye, akajya ku murenge akababwira ati rwose akaba yahimba n'icyangombwa ku cy'umuyobozi w'umudugudu, agahimba n'icy'umuyobozi w'akagari, agateraho amakashe, agafata bya birango bya leta nk'uko n'ubundi bizwi, akabifotora cyangwa se agahimba ibisa nabyo akadomekaho, yarangiza akajya ku murenge akababwira ati rwose ndashaka icyangombwa cy'amavuko, bakamubwira ati twereke ibyo mu mudugudu, agahera kuri bya bindi yagera hariya bakamwandikira icyangombwa cy'amavuko ya myaka yifuza. Urumva mu by'ukuri yihesheje icyangombwa ariko adakwiye cyangwa se kirimo ibinyoma. Urwo ni urundi rugero kuko birimo ibyiciro byinshi. Hari uguhimba kuba wahimba impapuro zisanzwe cyangwa se diplome cyangwa se impushya cyangwa pasiporo, noneho hakaba n'ahandi ushobora kujya gutanga amakuru mu buyobozi atariyo, ugatanga amakuru atariyo bakaguha icyangombwa utari ukwiye. Hanyuma hano iyo ugiye kureba harimo gukora no gukoresha. Yego, duhere ku gukora. Ku gukora, ku gukora rero urumva dufashe urugero rusanzwe nk'icyangombwa cy'ubutaka. Yego, nibyo byangombwa abantu benshi bakunda gukoresha kuko tubikoresha ahenshi, haba muri banki, haba gutanga, hari umuntu ujya gufata inguzanyo kuri mugenzi we, niba umuntu yayita inguza ideni kamwe ati rwose reka nguhe ingwate y'icyangombwa, umuntu akareba bansabye icyangombwa ariko ntacyo ndi bubone icyangombwa cy'ubutaka, akajya gushaka baba umuntu yakwita wenda bateka mutwe cyangwa abajura ababikora rimwe na rimwe ujya wumva bavuga ngo ni igicupuri cyangwa se ni ikiryogo, ayo magambo arakoreshwa. Ubwo ajya hariya akamubwira ati rwose nkorera icyangombwa cy'ubutaka, ushyireho ikirango, ushyireho ibiriya byose, amasinya y'umuyobozi w'ikigo kiriya cy'ubutaka, akabikora nk'uko kiriya cyangombwa dusanzwe tuzi kiba kimeze, yarangiza akakimuha. Wowe iyo agiye kucyerekana muri banki cyangwa se kuri uriya yari agiye gufataho amafaranga, ntabwo bari bumenye ko ari igihimbano, barabona gisa n'ibindi byangombwa. Icyo gihe bakaba bamuha amafaranga cyangwa se bakagira. Ubwo ni uburyo bundi bukoreshwa mu kugira, mu gukora icyangombwa. Ubwo nibyo twavugaga ngo guhimba. Wa muntu aguhimbiye icyangombwa ariko kidahuye, yiganye icy'umwimerere, aguhaye igisa nacyo. Yego, ni ukuvuga ngo niba gihaye nomero wenda bya bindi twita UPI 340, ariko hari ikindi nyacyo gifite 340 yakiganye, noneho ahimba igisa nacyo. Uko ni uguhimba, iyo arangije rero kugihimba arakiguha, ukajya kugikoresha, ukakijyana muri banki, ukakijyana aho ushaka kugitangaho ingwate, bakaguha ibyo washakaga, serivisi washakaga. Ubwo ni uburyo urashaka. Yavuga yuko aho ngaho habayemo ibyaha bibiri bikozwe n'abantu babiri batandukanye. Yego, abo bombi urumva ko hari uwaje mubwira ati ndashaka icyangombwa, undi arakimukoreye, wa wundi aragifashe nawe agiye kugikoresha. Urumva harimo gukora no kugikoresha. Yego, ibyo byaha bihanirwa kimwe? Ibyo byaha byombi bihanwa kimwe, uwagikoze n'uwagikoresheje byose bihanirwa kimwe. Noneho turagenda tureba buri bya byiciro navuze. Hari uhimba icyangombwa n'ugikoresha, hari noneho n'ujya gutanga amakuru y'ibinyoma cyangwa abesha bakamuha icyangombwa atarakwiye. Hakaba noneho n'urundi rugero rw'umuntu ushobora kujya
akabyumvikanaho n'umuyobozi akamubwira ati rwose urabizi ko ntize muri iri shuri wenda University of Kigali ariko ndagira ngo nange umpe diplome cyangwa nkorere diplome nkiza abandi akagenda rwose agahima urumva wa muyobozi azi neza ko yumvikanye na wa wundi ashobora kuba ashaka kumuha amafaranga akamubwira ati ndaguha ibihumbi ijana ariko umpe diplome umuntu ntiyahize ariko muhaye cyangombwa abizi neza ko ari igihimbano ari ibizi neza ko kitavugisha ukuri iyo nindi kategori nkuko narimaze kubivuga ndumva ari bitandukanye bifite ibyiciro nka bitatu hari uguhimba na wa wundi ujya kugikoresha amaze kugihimba biganye icyumwimerere noneho hakaba no kubesha mu buyobozi bakamuha icyangombwa adakwiye hakaba noneho n'urundi rugero rwo kujya mu kumvikana n'umuyobozi yaba umuyobozi wenda mu butegetsi bwite bwa leta cyangwa se umuyobozi w'ikigo iki n'iki akaba bafatanye bagahimba cyangombwa ariko kitari mukuri nkurikije uko ndi kubyumva icyaha byanga bikunze aho kigenda kigahora na ruswa yego nubwo ngo mu gukora no gukoresha ibyangombwa by'ibihimbano biba birimo ibindi byaha byinshi bigamije dufasha urugero wenda nko ku bantu baca kunyereza umusoro wa leta cyangwa se n'umucuruzi bashobora kuza akavuga ati reka nshaka ibyangombwa bisa na bya bindi Rwanda Revenue itanga yemeza ko umuntu yishuye umusoro uyu n'uyu akaba yagenda akagira agahimba icyangombwa kigaragaza ko yamaze kwishyura ubwo abakoze icyaha noneho hanyereje wa musoro nanone anahimbye n'icyangombwa hari umuntu ushobora kugenda yari umukontable wenda mu kigo akavuga ati kugira ngo nyereze amafaranga y'iki kigo hari miliyoni iri kuri konti ariko kugira ngo nyikureho ibone n'ibisobanuro nuko ndi buhimbe mvuge ko ibihumbi 200 byaguze laptop wenda iri gukora mu kazi ibihumbi 100 byaguze kamera kandi ari kamera zari zimaze igihe zinakora ariko akagenda ahimba avuga ngo yabiguze vuba kugira ngo ya mafaranga agiye kunyereza abe yabona ibisobanuro nubwo ngo iki cyaha umuntu ahimba inyandiko ari kugira ngo akore cyangwa asagere no kubindi byaha yifuza kugeraho byose birakorwa ngira ngo abantu baze kuduhamagara kuri 0786 6 5 0 3 cyangwa se batwohereza ubutumwa kuri 0786 8 4 4 9 0 4 0 8 8 4 9 0 4 niyo kohereza ubutumwa ntabwo ari yo guhamagara ahubwo iyo guhamagara 0786 6 5 0 3 ngira ngo mwe no kubibona kuri ku butumwa ugenda bunyura hanyuma tugaruka Jacques iyo mugiye kureba muri rimbo ubwoko kuko bw'ibyaha mukunda guhura nabyo muri iki giciro cyo gukoresha inyandiko niba ngo ni mu byihe byiciro kuko bivuze ni mu bashaka ibyangombwa by'ubutaka ese ni mu bashaka akazi ese gutyo gutyo ibyaha bizi imbere bya ku isonga bati ahantu dukunda kubona ni mu masoko y'akazi urabizi ko bikunda kubamo tujye twumva ukuntu mu makuru kumva umuntu yambuye isoko bitewe n'uko yari yakoresheje impapuro mpimbano nihe hantu mubona kibagoye ibyo bintu bihasanga akenshi ibi byangombwa cyangwa se izi mpapuro z'impimbano aho zikunda kugaragara wenda tuvuge turi mu cyiciro cy'abantu b'urubyiruko cyane cyane ni nabo bakunda kuko abantu hari abantu bifuza gukira vuba cyangwa kugera ku bintu batavunikiye umuntu ashobora kuba yifuza akazi nk'uko twabivugaga ntakore ibizame cyangwa se ntapiganwe nk'abandi cyangwa se ntabanze kwiga ngo abone ibyangombwa akeneye ugasanga ahimbye ibyangombwa kugira ngo bimufashe kuzabona ka kazi cyangwa se akaza afite diplome ya masters cyangwa ya PhD akakomeze mu bubiligi experience y'imyaka ibiri cyane rwose akabihimba byose akabicura abo bakunze kugaragara hari n'abandi bya bindi urubyiruko rw'iki gihe rutaba rwifuza no gukora cyangwa se kumva ko hano iwacu hari opportunity nyinshi abantu bashobora gukora bakaba bifuza kujya i Burayi muri Amerika hehe hose ugasanga biriwe kuri za ambasade babasaba ati rwose turashaka visa yo kujya muri Amerika none se kushaka kujya muri Amerika waratumiwe undi akavuga ati rwose mfite ubutumire naho nicyo yahimbye hanyuma se kugira ngo twizere ko uri umuntu ufite adrese cyangwa se niba ugiye uzagaruka ese ugiye mu biki ati ngiye muri conference izabi ese watumiwe nande agahimba agaragaza ati ndi umukozi mu kigo iki n'iki
ba mu bantu batumiye nange bantumiye ngo ngere kwitabira wenda iyo nama ubwo agira ngo ashake inzira gusa yo kugenda ibyo nabyo muhora nabyo cyane nabyo biraboneka abantu bakunda kubikora cyane ugasanga bahimbye za historique za bank zigaragaza ko afite umutungo afite amafaranga hari nabagaragaza ko yatumiwe muri kiriya gihugu afite n'inama agiye kwitabira hari n'uhimba none yuko afite akazi yarasanzwe akora kugira ngo bumve ko ari umuntu ufite adresse n'iki aho naho hari abantu bagaragara muri izo kategori z'abantu bashaka kujya hanze bakoresheje ibyangombwa by'ibihimbano hari na none nk'ibyo baruvuze by'amasoko y'abantu iyo bashaka gukora amasoko ya leta iyo bamaze gutanga amatangazo bashaka abantu bapiganwa baravuga ngo dukeneye abantu bazakora umuhanda uyu n'uyu yego mu gukora umuhanda birasaba ko wenda waba ufite experience hari ahandi wawukoze umeze nk'uwo dushaka gukora cyangwa se akarere kanaka gashaka kubaka ikigo cy'amashuri abanza kugira ngo umuntu ahabwe akazi mu bisabwa nuko uba warakoze imirimo nk'iyo cyangwa hari ahandi wubatse ishuri nk'iryo ugasanga umuntu aragiye ahimbye niba ari ishuri ashaka kubaka gahimba icyangombwa avuga ngo yubatse ishuri mu karere ka Nyarugenge ishuri ribanza yari yubatse igihe iki n'iki dore icyangombwa akarere kamuhaye kagaragaza ko iyo mirimo yayikoze urumva abo nabo bakabishyira muri dosiye ipiganwa ashaka gupiganura isoko ariko ugasanga nyuma wabaza akarere ugasanga nta umuntu batamuzi cyangwa se icyo cyangombwa batari bakimuhaye aho naho ari abantu baragaragara mu bakora ibyo byaha ni ikindi ni mu byangombwa by'ubutaka yego kuko ibyangombwa by'ubutaka abantu babifashe nk'imari ugasanga umugabo n'umugore wenda bafitanye ibibazo bijyanye n'imitungo umugabo ashaka wenda ko bafata ideni muri banke umugore ati nta mpamvu y'ideni ni ukwishyira mu kagozi reka dushaka ubundi buryo tubaho umugabo akavuga ati umugore yananiye reka ngerageze nshake icyangombwa cy'igihimbano yego afate cya cyangombwa arebe uko akuraho izina ry'umugore agaragaze ko ari ingaragu sibyo noneho agaragare ko ijana ku ijana umutungo yego ubwo akajya no gushaka cya cyangombwa cy'uko ari ingaragu attestation de celibat attestation igaragaza ko atubatse yarangiza agafata cya cyangombwa akagihimba agakuraho ya mazina y'umugore agaragaza ko ari ingaragu akajya muri banki akababwira ati rwose nkeneye ideni nzabyishyura mu gihe iki n'iki akagitanga iyo agitanze banki ishobora kucyakira itabanje kubaza wenda mu kigo cy'ubutaka ese uyu muntu koko iki cyangombwa ni n'umwimerere bakaba bamuha ideni ubwo bakicara bategereje ko umuntu azabishyura nyuma y'igihe bagasanga wa muntu ntabwo yishyuye ideni nta kindi gikorwa baravuga ati tujye guteza cyamunara umutungo we kuko niyo ngwate yatanze iyo ageze hariya bagira gutya bagahamagara bakamurega mu rukiko ubwa mbere ubwa kabiri ntiyitabye ubwo bikageraho naho noneho biba igihe cya cyamunara bagashaka umuhesha w'inkiko agashyiraho amatangazo nzaza guteza igihe kinini nyuma noneho ukabona araje rwose akavuga ati musohoke mu nzu ndashaka guteza undi umugore akibaza se bigenze gute dore ngiye ndubatse mfite ati ntabwo ibi ntabyo nzi usanga bibyaye amakimbirane biteje ibibazo mu rugo cyangwa se biteje ibibazo mu muryango w'abantu urumva ko baba bagiye kuba umutwaro aho naho hagaragara abantu bahimba ibyangombwa ngira ngo tukiri aho ngaho mu byangombwa by'ubutaka ariko noneho mu miryango hagati y'abashakanye bikunda kugaragara hagati y'abashakanye ntabwo ari byinshi cyane ariko bikunda kugaragara biragaragara ariko ntabwo wavuga ko biri ku mubare uri hejuru cyane ariko naho hari abantu bajya bahimba ibyangombwa cyane agahisha ko ari yubatse kuko bari bumusabe kuzana n'umugore kugira ngo baze gusinya akaba yabihimba hakaba n'abandi babihimba gusa adafite adahereye kuri cya kindi cyera afite akiyaranja gusa agahimba icyangombwa kitanabaho hari n'abajya kwerekana ubutaka bagafotora n'ubutaka butari ubwabo bwose avuga ati dore inzu iri mu kibanza iki n'iki kandi ikibanza atari iki urumva abantu bahimba ibyangombwa ariko bagamije no kwiba cyangwa se no kugera ku bindi byaha ngira ngo ibyo turabibonye niho hakunda kugaragara hanyuma kubivumura nka RIB biraborohera kubibona
rwose kubivumbura kuko ibi abagenza cyaba babikoreye amahugurwa baba babizi baba banabifitemo na experience uburyo bwo kubikurikirana biroro ariko mu kubikurikirana bihera ku bufatanye bwa ribu n'abaturage n'ubwo ngo yo hari cyangwa umuntu ashobora kuza ashaka icyangombwa iki n'iki ni ngombwa gucukumbura kubaza neza ese icyangombwa ushaka nicyo gukora iki ese icyangombwa ushaka dufashe wenda no ibari icyangombwa cy'amavuko cyangwa se icyangombwa cyo kwari ingaragu biroroshye kujya kubaza mu mudugudu ese uyu muntu arubatse cyangwa ntiyubatse cyo gihe iyo agishaka akagera nko ku murenge cyangwa akagera nko ku kagari ni ngombwa ko basubira inyuma abaturage nibo bakubwira ati dore uyu muntu turabizi abana n'umugore ntabwo batandukanye nta divorce yabayeho hari nu ushobora kubimenya abonye umuntu ari kugurisha wenda inzu inshuro ebyiri eshatu hakaza akavuga ati iki gihe naraye umuntu twabonye agurisha turamusinyira none se kucyagaruye undi muntu akagukongera kugurisha hari nuza babandi batwita abatekamutwe cyangwa besikuru agahimba besha ko wenda azi ko inzu iri ku isoko wenda ikodeshwa akaba yabesha abwira uje gukodesha ati ndi nyirinzu kuko iyo nzu ibi abantu bose bayitambagira bareba akaza akamuzana rwose akamubwira ati dore n'inzu ni yanjye dore n'icyangombwa dore cyanditse mu mazina yanjye aho naho abaturage iyo bari hafi ukababaza biroroshye kuba bagira batanga ayo makuru urumva ko bisaba ko ikindi icyangombwa ari igihimbano hari n'uburyo abantu bigana imikono y'abandi umuntu akagenda wenda dufate urugero rwa koperative abantu n'abanyamuryango bari muri koperative y'abantu 50 bafite umushinga wabo uyu n'uyu ariko bageze aho harimo wenda abayobozi cyangwa bamwe muri bo bapanze uburyo bari bwiba amafaranga bakavuga ati inama rusange yarateranye irimo abantu banaba bagahimba icyo twakwita inyandiko mvugo y'inama rusange yabaye bakemeza ko bagomba kugabana amafaranga ya naya y'inyungu bamaze kubona kuri koperative ubwo ikiza gukurikira nuko amafaranga bari buyagabane bagahimba n'inyandiko bagasinya mu mazina y'abantu batariho bakazakoresha amafaranga mu nyungu zabo icyo gihe biroroshye kujya kupima ya mikono kuko dufite ikigo gishinzwe kugenzura cya laboratoire gipima imikono n'inyandiko z'abantu baba bahimbye ahubwo niba hari telefone ngira ngo twayitaba niba ku murongo wa telefone tubafite umuntu twamwitaba ngira ngo dukomeje mu gihe ubwo naboneka irine adufashe turamwakira umuntu yahita avuga uvuze kuri icyo kintu sinyatire cyangwa se umukono kwigana umukono w'umuntu nabyo bibarizwamo hano yego kuko aha bya bindi twavugaga umuntu ashobora guhimba inyandiko wenda nk'iyo twari tuvuze ngo inyandiko mvugo y'inama yabaye igihe kinini n'abantu batayibayemo ugasanga babasinyiye kandi iyo nama yafashe ibyemezo bya byemezo biri bugira ingaruka wenda ku mutungo uyu n'uyu yego ese njyewe niba ntari muri iyo nama kuki bagiye kunyiba amafaranga cyangwa kuntwara amafaranga kandi ntarayibonetsemo icyo gihe barahimba umukono wawe iyo bawuhimbye rero bahimbye inyandiko bashobora no gusimbuza abantu abandi kuri list cyangwa se bagahindura bimwe mu byemeranyijweho bakavuga ngo wenda umutungo cyangwa se inyungu tubonye muri koperative ntituzajya tuyigabana hatashize nk'umwaka bo bakaza bagahindura bavuga ati wenda tuzajya tuyigabana nyuma y'amezi atandatu urumva hari ibyo mwemeranyijwe babisimbuje ibindi bitari ibyo mwumvikanye ubwo ni uburyo bwinshi abantu bakoresha bahimba inyandiko hanyuma muri ibyo byaha byose uburyo bikorwamo hari ibyo twumvise bikorerwa hagati mu miryango hari ibikorerwa mu makoperative hari n'ibyaha bikorerwa ku rwego rwo hejuru ku buryo binanyura no mu nzego za leta wowe n'umuntu akaba yavuga ngo bishobora no kuba binaborohera kuba mwayibona bitena alo alo bitena tv alo yesi ngira ngo aragiye ubwo nari ni kuvuga ati hari ibyaha bikorerwa mu miryango hari ibiza bikinjira bikagera mu nzego za leta ngira ngo no muri ibyo byose nkurikije uburyo abantu basa nk'aho bihebye hari n'ibyo byose n'abahimba n'inyandiko za ribu uretse wenda ari nabo banashinzwe kubirwanya hanyuma imbogamizi muhura nazo n'izi mukavuga ati mu bintu bituma n'ibi byaha tunabibona bitinze kuko akenshi hari igihe wumva ngo umuntu arashinjwa kuba yarahawe
inyandiko mpimbano yarakoresheje inyandiko mpimbano ariko ukabimenya nyuma bera nabikoresheje na kera ni ukuvuga ngo ikintu imbogamizi zibamo nuko abantu hari umuntu ushobora kumenya n'amakuru bya bindi by'abantu bavuga ngo ntabwo biteranye nimvuga ko Jacques atize kuri ishuri ko diplome yerekanye atariyo wenda ndabona Hello Naramutse neza Yego Witwa Uwimana Jean Claude Yego Jean Claude Wagira ngo Yego nta kibazo Wagabanya volume ya televiziyo yawe ahubwo na ijimu jeteze mpamvu ubu turakumva none watubwimwe yego yego ucheke ndabizi kumba ikiragaranti ya mitali yego noneho kugira ngo ribi yakireyo bivanye kuri banki nko kuyitekaho ku banki igomba kwemeza kwiga kwishe kitazigamiye yego kuri nimbu yakira rubegumye kingana yego uvuga ngo uvuye kwitekaza kuri banki nimbu yo ishobora kuyakira mu gihe kingana yego kandi igihe bigaragaye ko umuntu yayiguha yabizi ko ntayo nimba iyo igufashe iki urakoze cyane reka aze agusubize ngira ngo no gutanga sheki itazigamiye umuntu ashaka yayishyira muri iki muri ibi byaha ntabwo tuyishyira muri iki cyaha kuko ni ikindi cyaha ni ikindi cyaha ntahantu gihurira no ntaho keretse hari uburyo umuntu ashobora guhimba sheke wenda itabaho sibyo ushobora guhimba ukavuga ati umuntu kugira ngo akugurize wenda amafaranga ukaba wamuhimbira halo naramutse yego yego ndi umugabo yego Halo. Wi turakumva neza. Halo. Turakumva cyane. Ndi Bumbogo. Yego. Nashaka guvugizi. Yego. Bijyanye n'ikiganiro turiho. Dufite ikibazo muri YouTube muri bamwe batishoboye. Waza kongera kuduhamagara nyuma niba bitajyanye n'ikiganiro turiho. Niba bitajyanye n'insanganyamatsiko turiho yo kwirinda icyaha cyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano. Waza ku birajyanye ngira ngo Irene dufashe tubanze dusubize ibi bibazo iki kibazo tubone kwakira uko twagisubiza no kuvuga ngo gutanga sheke itazigamiye ni icyaha ukwacyo gitandukanye n'iki cyaha cyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano ariko hari abantu bashobora guhimba niyo sheke ubwayo yego umuntu akaba yazi ko atagira na konte muri beka niba agomba ngo kugira ngo umuntu yizere ko nzamwishyura amafaranga ampaye reka mpimbe isheki isa n'iriya yo muri beka na konte itabaho akayihimba akayiguha wowe ukagira icyizere ko agize aguhaye akwishyuye mbese cyangwa se aguhaye isheki ukayijyana kuri banki bareba bagasanga konte ntibaho bagasanga niyo sheke ntabwo aribo bayitanze ntibamuzi ntabwo ari umunyamuryango wabo icyo gihe urumva ko abayakoze icyaha cyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano ariko noneho bigaba bitandukanye n'utanga sheke itazigamiye sheke itazigamiye ubundi sheke ubundi ifatwa nk'amafaranga iyo umuntu atanze sheke aba yishyuye nka cash nuko wenda we ataba afite umwanya wo kujya kubikuza ngo aza guhe ariko ubundi sheke ifatwa nka cash umuntu aba atanze icyo gihe rero iyo ubonye ko umuntu akwishyuye nta n'impamvu hari abantu rero bajya babikoresha ugasanga nuko wenda tugiye kwinjira mu kiganiro kitari cyo wenda kitari cyo uyu munsi ariko hari abantu babikoresha umuntu akabwira undi ngo dore ngiye isheke ngo uhaye ariko amafaranga azajyaho mu mpera z'ukwezi kwa munani ariko ubu yibifite twandikaho amatariki ya kera ntabwo ibyo ari byo uvuga ngo sheke ni amafaranga yishyurwa umaze kujya uvuga ngo yagiguha ari uko kuri konte ye hari amafaranga kandi nawe ukaba uri siriko cyangwa se uzi neza ko aguhaye sheke akwishyuye ntuzavuge ngo yampaye sheke ambwira ko amafaranga azahagira iki n'iki ntabwo ari byo ngira ngo wa mugani tuzanashaka ikiganiro cyihariye kuri iyo ngingo tubiganireho kuko nabyo ni icyaha kindi cyihariye ariko noneho
kubihuza nibi hari igihe umuntu ashobora guhimba sheke yo kugira ngo akwemeze ni nka bya bindi twavugaga by'ibyangombwa bindi umuntu ashobora kuguha by'ibihimbano wowe ukabona ari umwimerere umuntu nawe ashobora kuguha sheke akubwira ko ari original kandi cyangwa se ari banki kandi ari cyo yacuze ubwo rero urumva ko bifite ingaruka nyinshi iyo abantu bahimbye ibyangombwa ibaza abantu wenda dufashe nk'indangamuntu usanga abanyamahanga binjiye mu gihugu bagiye bahimba ibyangombwa abo bantu ntabwo baba bazwi kuko abantu b'abanyagihugu cyangwa se abanyarwanda baba bafite ibyangombwa bibaranga bahereye hasi biyandikisha bakaba noneho iyo abantu bagiye babihimba bakabigira byinshi ugira gutyo ugasanga dufite abantu benshi batagira ibyangombwa cyangwa se batazwi babantu niba batazwi no mwigenamigambi bizaba bigoye kubamenya ariyo mpamvu rero iki cyaha abantu bagomba kukirinda kuko kiba gifite ingaruka haba ku muntu ku giti cye cyangwa se n'ingaruka muri sosiyete cyangwa se no ku gihugu hanyuma tugarutse wenda kuri uyu muntu gato yari yabajije igihe iyo sheki muyakira ubwo nukuvuga ngo igihe cyose ahawe sheke akajya kuri banki agasanga itazigamiye kuri banki bamutereraho kashe nyine bagaragaza ko kuri konti nta mafaranga ariyo icyo gihe ni ikimenyetso kigaragaza koko ko nta mafaranga ari kuri konti ntabwo uyizana gusa utabanje kunyura kuri banki uvuga ngo uyu muntu yampaye sheke itazigamiye ikibyemeza ni uko banki igira uko yemeza ko sheke nta mafaranga ariho hanyuma ugahutira kujya gutanga ikirego kuri ribu cyangwa se ku bugenzacyaha bukwegereye nta mpamvu rero iyo umaze kumenya ko wakorewe icyaha ugomba kongera kwicara ukagira ariko hari ibyaha wenda tuzagira n'igihe cyo kubiganira ibyaha byose birakorwa ariko bikagira n'igihe bisaza iyo bitakurikiranwe mu gihe icyo gihe bigeraho naho bisaza ariko ni ibindi bizadufata undi mwanya tukabiganiraho ariko ni ngombwa iyo umuntu yakorewe icyaha akamenya ko yakorewe icyaha kwihutira kugana ubugenzacyaha kugira ngo bumufashe arenganurwe ngira ngo niba hari telefone ubwo turayitaho ko tutari twageze mu mwanya w'ibibazo ikibazo nshaka kukubaza ariko hano reka mbanze nsome ubutumwa bw'uyu muntu uvuga ati kuki mwibanda ku byaha ngo bitwe wiyalo wi mwaramutse neza naramutse yego ngwiki nitwa utakuza za sekuru yego uherereye mu majyaruguru yego noneho ikibazo ikibazo aho wi turakumva igira ku ruhande rwa televiziyo yawe aje kugira ikibazo bijyanye n'inyandiko mpimbano ongera ijwi wi twaje kugira ikibazo mu bijyanye n'inyandiko mpimbano kugira ngo dukorere ifasha ntabwo ndi kumwumva rwose ntabwo turi kumva neza gerageza kujyana wenda hari na network hano wi kugira ngo ndetse n'ubufasha yego tubwerekeranye n'inyandiko mpimbano yego tubwire hari none utuza ko bakamanyinze halo wi noneho umuyobozi hari umuyobozi wa kesinga yemeza ko ibyo ari ibyo umugabo yaje kuvuga arangije akuraho kashe ariko nta mukono w'umugabo wanjye uhari ubwo rero kubera ko umugore we barabyahaje azana iyo nyandiko yaturutse kuri uwo mukozi ngo ibyo umugabo yemereye imbere y'uwo mukozi yanze bayigiyemo yitwaje iyo nyandiko igeze kwa gitifu baravuga ati kubera iyi nyandiko ihari umutungo ugomba kuwuvamo niyo nzu ukayivamo nubwo wayubatse ariko icyo kibanza aho umugabo yemereye uwo mugore ko yashyikirije ntabwo turi kukumva neza ushobora kuba uri ahantu hatari netiwaka sinzi niba wakongera ugahamagara cyangwa se ukohereza ubutumwa kuri 0788249904 birashoboka ko wakohereza ubutumwa nimero twashyizeho z'ubutumwa gerageze ndumva tutari kumwe turamwumva neza ati nena dufashe alo bitte nalo
Halo? Oui, madame Tseneza. Yego. Yego, Emmanuel. Nyagatare. Yego, ikibazo cyawe giteye gute? Ikibazo ni cy'abagitse basigaye basenganya bakagari. Barabarenganya. Dusigaye tubakira ibibazo ugasanga nyine harimo ibintu bitari byinshi. Yego, ibyo tuzabiganaho mu kiganiro ku munsi w'ejo neza ubwo uzongera tuvugishe. Munsi w'ejo nk'aya masaha. Yego. Ati naramutse ko mwita ku byo hejuru kandi hari udupapuro umuntu yihimbira yatujyana mu rukiko muri kuburana bikemerwa byambayeho ngiye kuri libo mbasobanuye barambwira ngo nintegereze urukiko aba ngo hari impapuro udupapuro dutoya dutoya umuntu yihimbira ariko tukaba twa umuntu yatujyana mu nkiko bakabyemera byamubayeho na uko bivuga kuko abantu barahimba iyo ziko afitanye urubanza nundi ashobora guhimba inyandiko igaragaza wenda ko ibyo avuga ari ukuri ibiriho mikono cyangwa se abandi bantu batandukanye bagiye basinya yego ariko ari ibintu yahimbye icyo gihe iyo uriya ufite urubanza cyangwa se umuburanyi abonye ko mugenzi we yahimbye cyangombwa ni ngombwa n'ubwo urubanza rwaba rugeze mu rukiko ntacyo bitwaye ashobora kuza kuri ribu bakamwakira bakakurikirana dosiye ye biroroshye no gusaba ya nyandiko noneho ukajya gupimwa muri laboratoire kugira ngo barebe koko imikono iriho cyangwa se uko yanditse ibikumwe byateweho cyangwa se signature ziriho ari iz'ukuri ntacyo bitwaye kuko niba ari urubanza hari abantu bashobora kububurana amasambu ariko muri kwa kuburana umuntu agahimba wenda avuga ko isambu yayiguze naba naba biroroshye ko ribu ibikurikirana ikakora ya dosiye ikajya gupimisha ya mikono noneho icyo gihe rwa rubanza umuntu ashobora kuba witwa ko uyu munsi yatsinze ariko yakoresheje bwa buriganya yego yakoresheje n'ubwo buriganya bwo guhimba ibyangombwa iyo bipimwe bigasanga koko harabayeho kugira icyo gihe arabiregera noneho cya cyemezo cyari cyafashwe kikaba cyakivuga ntekereza ko twabanza no kureba n'ibihano kugira ngo abantu bumve ese iki cyaha gihari natekerezaga n'ubundi ko tuza kureba ibihano uburyo byifashe kugira ngo nibura abantu bumve uburemere bw'iki cyaha nubwo twita ngo ni uguhima impapuro zisanzwe ariko bifite uburemere bujyanye n'ibihano bifite ingaruka kuba wagikoze ku buryo ari byiza kubimenya kubivuga kugira ngo abantu babyumve uvuga ngo hari itegeko nomero 68 akarongo 2018 ryo kuri 30 z'ukwezi kwa munani umwaka wa 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ingingo ya 267 ivuga ku cyaha cyo guhimba guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano uvuga ngo aha gihana umuntu wese uhimba uhindura inyandiko cyangwa ikindi cyanditseho igitekerezo nka bya bindi twavugaga ashyiraho umukono asimbuza abantu abandi ahimba amasezerano imiterere yayo cyangwa se icyarangije kwemeranywaho uwandikisha ku bw'uburiganya ibintu bidahuye n'ukuri cyangwa ukora imenyekanisha ritari ryo iyo bigaragaye bya bindi navuga ngo umuntu ashobora kumenyekanisha yari imisoro ari iki ku buryo butari bwo abesha yego hari n'ukoresha noneho inyandiko azi neza ko ari impimbano abo bose bahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 ni hazabu ya 3,000,000 ariko zitarenze 5,000,000 cyangwa gusa kimwe muri ibyo bihano kuko bashobora kuguca hazabu hagati ya 3,500,000 cyangwa se ukaba wafungwa imyaka 5 kugera kuri 7 abo ni babandi bahimbye bya byangombwa bahinduye amasezerano basimbuje abantu abandi iyo guhimba rero byakozwe n'umukozi wa leta mu mirimo akora yego icyo gihe we igihano kiba kuva ku myaka 7 kugera ku myaka 10 urumva ko igihano cyiyongera ni hazabu ya 2,000,000 kugera kuri 3,000,000 noneho iyo ni icyiciro kimwe cy'abantu bahimba bya byangombwa basimbuza abantu abandi cyangwa se bahindura amasezerano abantu baba bakoze ugasanga hari ibyo bagiye iyo umuntu afatiwe muri ibyo bikorwa ibyo ahita ahanishwa biriya bihano twavuze noneho hakaba guhabwa kubw'uburiganya cyangwa gukora no gukoresha inyandiko mpimbano bitangwa n'inzego zabugenewe bya bindi twavuga umuntu ashobora kujya mu buyobozi akabesha ko
ari ingaragu bakaba bamwandikira icyangombwa cy'uko ari umusenateri kugira ngo ajye kukibisha nuba uzagaragara muri ibyo bikorwa cyangwa uzihesha kuko arabeshe bitumye bamuha icyangombwa ngo icyangombwa cyatanzwe n'umuyobozi ubifitiye ububasha niba ari agiye kubesha kuri imigirasiyo bakamuha pasiporo ni imigirasiyo yayitanze n'urwego rwa leta ariko amakuru yabahaye ntabwo ariyo icyo gihe yihesheje icyangombwa kubwo uburiganya uwo muntu rero iyo afashwe muri ibyo bikorwa cyangwa se babandi bajya guhimba za kwihesha za diplome cyangwa za bulletin cyangwa se perimi icyo gihe yafatirwe muri ibyo bikorwa igifungo kiba kiba imyaka itanu ntabwo kijya munsi y'imyaka itanu ariko ntikirenga irindwi n'ihazabu ya miliyoni imwe no kugera kuri miliyoni eshatu nicyo ni icyiciro cya kabiri noneho guha umuntu inyandiko adakwiye umuntu ahawe inyandiko adakwiye kandi ayihawe n'ubuyobozi bwa mbere yaje ashuka abayobozi bakamuha icyangombwa noneho araje yumvikanye n'abayobozi arababwiye ati murabizi ko ntize kuri iri shuri ndasaba ko mumpa diplome kugira ngo njye gushaka akazi nabonye akazi iyo babimuhaye rero kandi babiziranyeho icyo gihe igifungo kiva ku myaka itatu kikagera ku myaka itanu n'ihazabu ya miliyoni imwe kugera kuri miliyoni ibiri cyangwa se kimwe muri ibyo bihano iyo byakozwe n'umukozi wa leta igifungo kiva ku myaka uko bagenda babitandukanya kuko ibyangombwa mushobora kubishaka muri private company cyangwa se mu bikorera ariko iyo byageze muri leta noneho iyo bikozwe n'umukozi wa leta igihano kiriyongera kuko urumva bya byangombwa bagira reba nk'umuntu ushobora kuguhimbira urubanza ko watsinze nk'umucamanza akaba azi ko mwaburanye kandi waratsinze ariko noneho umuntu akaza ku rundi ruhande wa wundi watsinze akavuga ati nyamuneka nkorera urubanza umwanzuro ugaragaza ko ari njye watsinze bagafata wa mwanzuro kuko bawujyana kujya guteza cyamunara n'iki ugiye kugira ingaruka kuri ba bantu icyo gihe iyo bikozwe n'umukozi wa leta we igihano kiriyongera aha niho niko amategeko ateganya cyangwa se niko ibihano biteganyijwe ku bakoze ibi byaha ngira ngo abantu baranabyumva neza ko ni ibihano bitoroshye cyane ariyo mpamvu abantu bagomba no kubyirinda turi kugana ku musozo ibi byaha iyo bibaye hagati y'abashakanye biraborohera kubimenya ko nkurikije n'umuvandimwe watuvugishaga wasaga nk'aho tutumvikana neza nkeka ko ari naho na mubyabazaga bishobora kuba hano ukuntu biri guhura neza mu muryango ntabwo nabyumvise neza kubashakanye biroroha kugira ni ukuvuga ngo niba umugabo yagiye guhimba icyangombwa cy'ubutaka akajya gutanga muri banki cyangwa ahandi hose biroroshye kuba umugore ayo makuru yayatanga akavuga ati dore aragaragaza ko tutashakanye ariko ku rundi ruhande bafite ibyangombwa by'umwimerere cyangwa biri byo icyo gihe iyo amenya amakuru ko umugabo we cyangwa se umugore we yahimbye ibyangombwa ni ngombwa kujya kwihutira kubivuga kugira ngo adategereza cyagihe bizagira ingaruka zo kuzaza kubiteza cyamunara cyangwa gutegereza imanza ahubwo ni ngombwa guhita yihutira kubimenyesha RIB kugira ngo batangire iperereza babikurikirane barebe ese koko ibyangombwa by'umwimerere ni ibihe ibyo yahimbye ni ibihe yabihimbye ku zihe mpamvu yari agamije kugera kuki yageze kuki icyo gihe agakurikiranwa aha rero hari ahantu henshi nk'uko babivugaga kategori z'ibyangombwa bikunda kugaragara cyane byahimbwe ni nk'uko twabivugaga mu by'ubutaka hari ibyo gutwara ibinyabiziga za perimi hari impushya cyangwa se diplome cyangwa se indangamanota hari za historike z'amabanki nk'uko twagendaga tubivuga hari n'abahimba nyine ibyangombwa bya Rwanda Revenue agaragaza ko yasoze kandi mu by'ukuri umusoro utarawutanze ashaka nyine kunyereza aya mafaranga hari abahimba nyine ko ari ingaragu kugira ngo abone uko yiba uwo bashakanye ni byinshi cyangwa se no guhimba agaragaza ko hari imirimo yakoze bijyanye n'isoko wenda agiye gupiganira ibyo byose ni ibyiciro by'abantu cyangwa se n'iby'ibikorwa abantu bagaragaramo bakunda guhimba tukaba dusaba ko wenda twagira inama abantu bareke kwifuza wenda gukira batavunitse bakore birinde irari ryo gukira kuko burya umuntu akira ari uko yavunitse cyangwa se yakoze ariko iyo wibye ushobora guhimba icyo cyangombwa ukagera kuri ibyo ariko nyuma urumva za ngaruka zirimo ugafatwa ugafungwa bagateza cyamunara ibyawe na bya bindi witwa ko wagezeho ukabibura uhimbye icyangombwa ngo urashaka kujya
kubona visa ikujyana hana visa ushobora kutayibona hahandi ntuhagenda no ukaje uko mu magereza huzuye abantu bagiye bahimba ibyangombwa kandi bazi neza ko ibyo bakora bidahuje n'ukuri cyangwa se ari bihimbano ngira ngo tugana no ku musozo ubwo nyine ubutumwa bwa mbere n'ubwo nta kindi ndumva ikindi twavuga nuko umuntu wese wamenye makuru y'ibyaha biba byakozwe nk'ibi byo guhimba imyandiko agomba kwihutira kubimenyesha RIB hari umurongo utishurwa wa 1666 uwo ni umurongo utishurwa abantu bashobora guhamagaraho bavuga ati nagize ikibazo hari amakuru ufite cyangwa se hari ikibazo nagize cy'umuntu wahimbye ibyangombwa ndasaba ko mukurikirana ubwo arahamagaye amenyesha amakuru RIB igatangira igakora iperereza nanone hari ibiro bishinzwe gukurikirana ibi byaha by'umwihariko kuvuga ngo hari ishami rishinzwe gukurikirana ibyaha byo kunyereza umutungo nabo ndabaha telefone y'umuyobozi waho ni 0782 8211 52 0782 8211 52 iyo ni nomero ushobora guhamagara wabwira ko hari wahimbye wenda diplome ntiyize hari umuntu tubona ufite permis y'impimbano hari umuntu tubona ufite indangamuntu yahimbye byose cyangwa se hari umuntu tuzi ko yagiye gupiganwa isoko imirimo atakoze wenda yarahimbye ibyangombwa rwose aha kuri uyu murongo bagufasha n'iyi nomero igendanwa nayo bagufasha ikibazo kigakurikira reka tubashimire cyane murakoze ko n'ubutaha muhawe karibu muri sigeza BTN TV kugira ibyo bwo muzaba mushaka kugira ibyo mutangariza abanyarwanda cyane cyane bifasha kwirinda kugwa mu mutego w'icyaha cyane murakoze cyane kuko kwirinda ni ngombwa yego murakoze cyane kuko yaravuze niba ufite ikibazo kijyanye n'ibijyanye no gukora no gukoresha inyandiko mpimbano hamagara 0788 3111 52 cyangwa se uhamagare murongo utishyurwa wa 1666 utanga amakuru cyangwa se niba n'akarengane wakorewe binyuze muri ubu buryo nabwo bazabashe kugukora reka nshimire ngarukiye Jacques umuyobozi ushinzwe ishami rishinzwe kurwanya ibyaha byo kunyereza umutungo ndetse na ruswa muri urwego rw'ubugenzacyaha RIB ubutaha nabwo muhawe karibu muri studio za BTN TV reka mbashe mwese nari kumwe na Irene Ismail kuwanga bw'ibyuma nge na Rikare Kayura ibiganiro bya BTN TV byo birakomeza